ntabwo urukundo Patrick turi buze ku kumutindaho yamaze no kwandika ibaruwa yego yegura nyuma yo kwisuzuma hari akavuga ati byo nakoze ntabwo byakiriwe neza nubwo nge mvuga ko wenda abikora ashobora kuba atarazi kubizafata ino ntera bizagera kuri intera yego yego ushobora kuba yarumvaga wenda ari gusupporting ikipe bisanzwe gisportif ariko jezi nyine kuyambara mu byukuri nkuko mwabivugaga nanjye ndi nk'umufana umuntu uri muri komite akambara jezi ya mukeba nshobora kubibonamo ikibazo nubwo we mu mutima we ashobora kuba abizi yaranabitangaje arivuga ati gendo umureyo binabere n'urugero n'abandi ubu ni ubutumwa bw'ushinzwe mobilizasiyo muri reyo kati ubusoma abafana ba reyo babwumve n'abanyamuryango ba reyo ku banyamuryango kuba umunyamuryango wa Rayon Sports usabwa iki ingingo ya kane igenga statut ya Rayon Sports ko umunyamuryango akomba kuba yujuje ibi bikurikira icya mbere gutanga umusanzu icya kabiri kuba ufite fan club barizwamo icya gatatu kuba inyangamugayo hanyuma indi pwe kuba utarangwa n'amacakubiri amakimbirane ivangura n'imvugo itesha agaciro Rayon Sports ingingo ya karindwi gutakaza ku munyamuryango biba byagenze bite gusezera ku bushake icyo ni kimwe cya kabiri kunyuranya n'amategeko agenga Rayon Sports cya gatatu kutishyura umusanzu kane kugaragara mu bikorwa bigamije gusenya cyangwa gusebya umuryango wa Rayon Sports ushobora gutuma nabyo utakaza umunyamuryango so bivuze ngo rero abafana bariyo kugira ngo batazagwa mu muri umutego bumve kimwe n'abandi bafana bane makipe atandukanye hanyuma kubijyanye n'imyambaro icyo yaruvuze ngo gahunda yo gutegura imifanire ku munsi wa match ya Rayon Sports na Al Hilal de Benghazi abafana ba ekipe ya Rayon Sports ngo nta mufana n'umuzemerwa kwicora muri kira gice cyo kwa Kayibanda atambaye umwenda uri ikirango cya Rayon Sports ibyo nande byemeye ubururu n'umweru nta mufana n'umuzicara utambaye gusa mugana kandi ko kwitkangamo cyane sinzi niba Patrick yarabikoze wenda wa mugani reka dushingire ku byo yavuze biri ofisha avuga ko wa nta kindi kintu cyabe kibirimo ariko se ku rundi ruhande ibyaba bifite aho bihuriye no kuba wenda batakigira ijambo muri Rayon Sports inshuti yanjye rwose iransekeje yitwa nde ko radio dizi ndi kwiyumvira muri Nyungwe none yumvaga ari Kigali se arambwiye ati muri Nyungwe ubundi muri Nyungwe hazwi ko ari ahantu iyo hageze wenda internet hari ubwo ivaho hari ubwo rezo ziracika nabwo atari kugira ndi kuyumva yego so ngibyo reka twihute cyane yego ni Juve eh Juve sure Juve tumusuhuze cyane meze neza yahoze hano Juve yagiye gutara inkuru iryo hakurikije yagiye gutara inkuru tumutere yahoze cyane di so Rayon Sports igira icya ifata urugendo igi Benghazi urugendo rwabatwaye amasaha menshi makumyabiri arengaho ariko kugaruka ngo nibyo bisa nkaho byagoranye cyane ibindi byinshi byabereye Benghazi twagiye tubigarukaho kiretse niba biganira wowe hari ibyo uribuze kutunyuriramo wategereje kuzatubwira ruko wicaye muri studio urabitubwira mu buryo buvunaguye cyane hangerekane cyane ubundi unatubwira kugarukaho ngo byaranabagoye muca ni Bujumbura ndabivuga mu bice bine ariko ndagerageza kubivunagura kubera ko umwanya wagiye kandi ndababwira buri kimwe cyose turavuga igice cya mbere ni urugendo rwo kujyayo igice cya kabiri tugezeyo byari bimeze gute abakinnyi bakoraga gute ubuzima bwabaga bumeze gute igice cya gatatu ni isubikwa ry'umukino igice cya kane ni ukugaruka nihuse cyane ntabwo ndi butinde mu makona ikipe yagombaga guhaguruka saa cyenda n'iminota 25 ku itariki ya 12 ni ukuvuga ngo ni kuwa kabiri w'icyumweru gishize abakinnyi ba Rayon Sports bageze ku kibuga cy'indege kare bahagerera ku gihe ndetse natwe abanyamakuru twagereye ku gihe abagombaga kujyana nabo tuhagerera ku gihe
cyokora icyaje kuba cyaje gutungurana nuko uwari uhagarariye Ferwafa atigeze agaragara. Twageze ubwo indege ijya kudemara itangiye guhaguruka, ipine ritangiye kwikaraga. Urabizi ko ipine ritangiye kwikaraga muba mutaratakaza rezo. Umwe mu bantu muri Ferwafa ahamagara Ngabo Robin aramubwira ngo umusaza twoherije muri Ferwafa Peter Rurangirwa ruwe yabageze mu ndege. Ngabo Robin amubwiza ukuri aramubwira ngo nta uhari kazo ruwe Rurangirwa yabaye defari umusifuzi mpuzamahanga. Ubwo nagumvije ndirimbe ndi Bengazi nako muvuga usoma ubutumwa uvuga ko ari impanuka ngo yakoze impanuka nge n'umuntu wabimbye none se ntibishoboka ko ari ibintu bakiriye ariko indege yasize umuntu kuberiye mama nge n'umuntu wabimbye ngo sinabyemeye indege mu kibuga muri sha match ya yangana ntuzanyira ngo yarahari sake na mafunyari match na muciye yije nabonye mafoto yara ipine ry'indege ryatangiye kwikaraga saa 10:25 umuntu wacu nibwo indege yagombaga guhaguruka ariko kubera ikirere cyahindaguritse numva naravuganye na Itimana nawe naraguhamaga ndi mu ndege warambugije ndakubwira ni hano ndabona bikomeye nawe wambwira urambwira ati buryo ikirere kimeze nabi ntabwo bikunda ko indege ihaguruka guhaguruka baba babwiye ati muwe muretse kubera umuyaga hanini wo mu kirere noneho icyabaye nuko twategereje byibura twahagurutse saa 10:15 nka 10:10 ningahe ariko umuntu wo muri Ferwafa twarategereje twese turaheba indege iramusika ihurizo riba rimwe mu mutima wa Ritadi n'abandi bati ko tugiye nta muntu wa Ferwafa ubundi ntibibaho ibi bintu no gusuzugura Lyon Sport ese uyu muntu yabaraye mu kabari urumva ibiri nibibazo byibazwaga yabaraye mu kabari ntiyibuke ko itike yiwe ihari ikindi ese byaba yakoze impanuka ko nibyo ngibyo twarabyibazaga mu mitsi byagenze gute kuko na telefone yo kwihamagara bamwe barayihamagaraga ntiyitabe telefone biba ngombwa ko babwira umupilote baramubwira bati kandagira indege tugende twari duhagurukanye niyo bita Ethiopian Airlines hanyuma baravuga bati niba umuntu adahari reka duhaguruke twigendere Lyon Sport dufata ikirere twafashe ikirere twese cyukuri umuntu niwe utaruhari hanyuma ba Lyon Sport yari irangajwe imbere na Fidel umunyamabanga arahari bamwe mu bakunzi ba ekipe ya Lyon Sport barimo Kelly wigeze ku munyamabanga barimo Lambert Makuruki barimo umuvandimwe hari umuvandimwe ufite wamamaza muri kwa Bawuswakimu witwa nde ufite company yamamaza kwa Bawuswakimu nawe twarajyanye barimo uyu nguyu umugabo nyiri Gihozo aho yarahari indege irahaguruka mu guhaguruka rero kubera ko tutaba tuzi uburyo iri bugende ni na direction iri bunyuremo burya kereka iyo wafunguye iriya mashini biri imbere yawe ku ntebe inyuma umugongo w'umuntu mwegeranye none ukajya ureba uburyo irimo iragenda kugera mu kirere nibyo nababwiye ubushize tugeze buci ndiyo yageze mu kirere tumaze iminota nka 30 duhagurutse kubera cya kibazo cy'imvura n'ubundi ikamera nk'irimo iragenda ikubita ku bintu donc mbega ubugira ngo irimo iragenda igonga ahantu kandi hari ikirere kibereyemo icyitima kibereyemo ibihu abaremo ibihu n'ibindi none se icyo nibaza hariya biriya bintu abantu batwara indege n'abantu babizi mutubwire ko ibirimo bimeze nk'ibirimo irakubita ku bimeze nk'irimo mikuku nyine urumva irimo mikuku kandi nta kintu kirimo mu kirere kidasanzwe sinzi wenda birashoboka ko ari uburyo ikoze n'ibicu nibwo yaje kugeraho kubera gukwepa ibicu ihita imanuka ndaza no kubigeraho tugeze ni Burundi nabwo byatubayeho ihita imanuka kumanuka ari uburyo ushobora kumanuka ukagenda buhoro ukagenda pole pole noneho ntabwo yigeze imanuka ngo igende pole pole nta nubwo yigeze ikoresha amasegonda make yakoresha amasegonda nk'icumi buriya nubwo navuze Shafikiti manager wa Lyon Sport ariko nabwiza ukuri kuva kuri perezida wa Rayon wari wicaye imbere muri business class n'abandi umutima wavuye mu gitere kujya mu bwonko nanjye ubwanjye ndimo nuvuga ngo byibura amasegonda make yamanutse kandi yihuta cyane ni amasegonda atari hasi y'icumi na 15 urumva ko ari amasegonda menshi byabaye ngombwa ko abantu bari bari mu ndege bose bavugije induru ntihagire ukwiyemera ngo ntiyavugije induru none ko wavuze shaka ariko rero buriya akazo hari umuntu wambwiye ati biriya indege iri mu kirere ukumva nyine ikirere ntikimeze neza igatigita ikamanuka yarambwiye ati buriya ni nka kwa kundi nkabwo n'umuntu ushobora kuba ari nk'ariya aziritse akajya kubwira ibintu byinshi cyane ariko ntacyo ntiyagutwa buriya ngo nta kindi kintu cyaba nyine ni kuri ariko bira birarangira ntabwo indege nyine ntishobora guhanuka none se uko byagenda bizihanuka zigenda
ko tuzize hanuka indege indege kujyanwa ikora accident ntaga ari kibazo kibicu ari ari gibagize kibazo kibicu tuzize zageze burira mu kirere yitima za buri birengero kibazo kibicu ni kibazo nacyo kandi kibazo kibicu ntago kireba neza njye gifa gukoresha impanuka y'indege ashobora kuyikwepa ashobora uze gusoma ubutumwa tubwire ibintu wewe komeza utubwire ibyababayeho urumva abantu bose baratatse abantu bahagurukanye ubwoba bigano tuvugana ati bagiye bahagurukanye ubwoba ukumva gavuga yarafite ubwoba vura ari abanyishite none se indege kugira ngo itindi minota igera kuri 45 kazunguruka minota 45 itaraguruka kubera ikirere urumva nahagurutse mvuga muti abantu baravuze bati ibintu uko tutangiye kubikemanga none yo kugira mu kirere mwombwe ngo kuva mu bantu bari biciye muri business class kuza hari uburyo ishobora kumanuka ikamanuka amasegonda 5 rimwe kabiri gatatu kane gatanu ariko uburyo indege ifashe amasegonda arenga 10 n'akazu imanuka kandi yihuta burya amasegonda 15 ku ndege ni menshi kibikoresha n'uko dukomeje n'umuntu bita Kalisa Rashid Chidbenz ikimara gutuza ndamubwira nti kari wahise utekereza abana bawe n'umugore wawe ahita ambwira ati ntakubeshye nta nubwo nigeze mbibuka ahubwo natekereje uburyo ubuzima bwanjye burangiye rudonke buri wese urumva babona bose bavugije induru ariko Shafi sinzi niba umukandara ari yawambaye kuko Shafi avuze induru yarahagurutse avuze induru arataka mu buryo bwihariye yahagurutse bitandukanye n'iby'abandi urumva ikibazo cyabayemo kazo niyo mpamvu yagaragaye abantu bose barikanga abantu bose baramwumva baranamubona ariko inyuma induru zaravuze imbere ziravuga hose indege ba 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 kubwa amahirwe umupilote wa mugani we nta kintu biba bibatwaye bo ibintu bamenyerire nyabari abaseriva nyine ubwo kubwa amahirwe mwaje kugera muri Ethiopia kugenda dufite kwihuta iratuza tugera muri Ethiopia yigira hasi gato urumva yarenze yahise irenga ibicu ariki iciye mu hasi igeze imbere hari ahantu hari hafunguye noneho agaragara neza irongera iratumbagira irongera n'ubundi irongera zamuka hari kujya hejuru y'ibicu cyangwa se kujya munsi yabyo ariko kugenda mu bicu ni ikibazo gikomeye ntabwo bibaho biranagoye cyane tugera disi ubwo urumva twagomba kugera disi saa yine n'iminota itanu twagomba kugera saa disi saa moya n'iminota 50 tuhagera saa mbiri n'iminota irenga zirenga kubera bya minota twakererewe duhita dukomeza n'ubundi tujya hahandi ba checkinga n'ibindi bitandukanye ntabwo twatinza disi duhita dukomeza direct dufata indi ndege muri urwo rugendo rwa ngo disi nta kibazo cyabayemo aho nta nubwo twize twatinda rwose nta n'ikibazo cyabayemo turagenda duhita tugera i Cairo twagombaga kuva disi saa yine n'iminota itanu ni nabwo twahavuye rwose saa yine n'iminota itanu tugera i Cairo saa munani z'ijoro n'iminota irenga nka 40 gutyo kuko habamo gukererwa cyane i Cairo rero tuhageze niho twatinze naho twatinze urumva twagomba gufata indege ya mu gitondo saa tatu saa yine n'iminota 25 hanyuma aho ngaho turi i Cairo Rayon Sports byari biteganyijwe ko igomba kubona ahantu bajya byibura bakaryama abakinnyi bari bavuganye n'abantu bo muri Ethiopian ariko bahageze basanga batabukinze ibyumba kuko urumva tugeze Addis nibwo twafashe indege n'ubundi ya Ethiopian aba ari tujyana nitugejejeyo kuva saa 8:00 kugera mu gitondo abakinnyi bari bicaye aho ngaho hanze donc bari bicayemo hari imbere muri airport birumvikana bari barimo gushopinga hari ahantu mufatira coffee ibiryo n'ibindi bitandukanye barimo kuganira tuza no gusurwa n'ubuyobozi bwa ambasade y'u Rwanda baraje barimo umukoroneri ntabwo nibuka amazina yiwe ndetse n'undi bakorana birumvikana baraza baradusura turaganira baradufasha kijyanye na internet ni ikibazo gikomeye kanyizo najya mu Misiri arababyumva abantu bazagenda na APR iyo udafite sim card iyo mu Misiri urumwe n'igihugu ntushobora kubona internet bigusaba kuyigura kandi nabwo ntushobora kuyigura utanyuze ku wundi muntu ngo aguteretere ayigura ayiyitirire ariko ayibaruzeho ari umunyamisiri kuri airport ntushobora kubona wifi niyo byagenda gute kuki se ntibibaho narumiwe irabigo byabarabu niko biteye na bengazi no muri ibyo niko biteye mbega sinzi impamvu yabyo umuntu wo mu itaranje ntushobora kubona internet ntibibaho bisaba ko ugura simukadi undi muntu akayibaruzaho hanyuma turagiye urumva internet yabaye ikibazo cyo kuri uwo muntu wa ambasade aje niwe wagerageje kudukonekita twese tukihagera nibwo twabonye inyandiko zivuga ngo match ishobora gusubikwa mugeze i Cairo ubwo ni saa 8 z'ijoro saa 9 z'ijoro noneho icyo gihe
Patrick umunyamabanga wa Rayon. Nabanyari koroneri. Koroneri biro. Umu ambasade y'Ubwana. No, icyo gihe ni SG kuri YouTube channel nyirango no kuri TV10 murabibona urugendo ko rwari rumeze. Icyo gihe nibwo umunyamabanga w'ikipe Rayon Sport twabimubwiye ari kanga. Na president w'ikipe Rayon Sport ari kanga. Bajya gucekinga muri email, bajya gucekinga kuri email basanga email bafite ya bahawe nka Rayon Sport. Ni email yiriya kipe yahaye federasiyo yabo ivugana na kafu, kafu ibyohereza Rayon Sport irababwira ngo muri match muzakina na Bengals muzafata umunota umwe wo kwibuka abantu bahuye n'ikibazo kibiza hano muri Libya. Niyo yimerere Rayon Sport yari ifite. Turabwo kwereka tutegeze bene mu gitondo birashoboka ko bishaka kuza guhindura ku buryo Rayon Sport ishobora guhitina urugendo igahita igaruka ntirirwe ikomeza ijyayo. Kuko urumva twagomba gufata urugendo rwa mu gitondo twerekeza Bengals. Mu gitondo Rayon Sport yahagurutse ku kibuga cy'indege i Cairo yerekeza Bengals nta message nimwe, nta butumwa na bumwe cyangwa se ikintu na kimwe. Cyokora SG yavuganaga na camarade. Cyokora uyu camarade nawe nibyo twavuga ngo buri burya aba bantu bakuru nabone ikibazo gikomeye cyane. Ibaze ko bamwandikiraga message kugira ngo bamubaze nk'umuntu urumva Rayon Sport yahuye n'ibazo kubera ko nta muntu wa federasiyo wari uhari. Iyo ruwahaba ni wagombaga kujya uvugana n'umuntu muri Ferwafa. Rero Ferwafa ikavugana na CAF kubera ko Rayon Sport ntiyemere kuvugana na CAF. Niriya kipe nivugana na CAF. CAF ivugana n'abanyamurya donc abasosiyasiyo. Byasabaga ko Rayon Sport ibanza kuvugana na camarade. Camarade bakamwandikira agasubiza message yasize isaha. Kandi ubwo barimo baragwana na internet y'umuntu wo muri ambasade kugira ngo atagenda batarabasubiza. Saa 9 bandikiye SG wa Ferwafa abashubije saa 10. Kibaza uyu muntu ibintu byo gusubiza bikuru ntege bigenda bikuru kusanga bega birabagora cyane. Rayon Sport ifata indege yo kujya ivi Cairo yerekeza Bengazi. Twafashe indege saa nka saa yine n'iminota kubera ko hari abarimo gukererwa nyine kubera ya minota n'ubundi. Hanyuma tugera Bengazi n'ubundi twahise tujyana n'indege ya Egypte. Tugera Bengazi saa 5 n'iminota nka 25. Tugera kuri hoteli kuva nubwo ngo indege ya Ethiopia ntabwo ije igarukira Cairo. Igarukira Cairo ntiharenga. Bagahita abagenzi babatanga. Bagahita bakoresha iya ubwo se bimaze iki kuba umuntu utakase ya Egypte n'ubundi? Kwiza mu Rwanda ubwo bikaba bimaze iki? Urumva ikintu nabo banza bizinje mugabo ibiciro. Hanumva ngo Ethiopia yanuze ngo nihenda. Since yabishoboka ko ari ibiciro. Birashoboka ko ari ibiciro. Noneho turimo tugeze Bengazi cyokora muri urwo rugendo habayemo akabazo gato. Bamwe mu bakinnyi ba Rayon Sport babura ibikapu. Urumva ibikapu iyo byaciye hasi hari ukuntu bidakunda kuboneka byose icyarimo. No kuza bimwe byarabuze rwose. Sinzi niba barabibonye ubwo baraza kutubwira. Kalisa arashida buri gikapu cyiwe n'abandi bakinnyi nka babiri cyokora kubw'amahirwe nka nyuma y'iminota 30 kiraza. Kuko indege z'i Cairo zijya Bengazi ni nyinshi ziba zigenda ruba rujya n'uruza. Kuva i Cairo werekeza Bengazi ni saa imwe ni hafi. Saa imwe n'igice gutya amasaha abiri ni hafi cyane. Ni hafi. Hanyuma indege izana ibikapu bya Rashid inyuma kuko twabanje gutinda cyane aho muri parikingi turi muri bisi dutegereje ko byibura ibikapu byaboneka. Bigezeho barabibura baravuga ngo tugende umubwide wari uyoboye ariko nyuma baza guhamagara bati nimugaruke. Baragaruka ibikapu bya Rashid biraboneka n'iby'abandi biza kuboneka. Rayon Sport ijya kuri hoteli kuva ku kibuga cy'indege ijya kuri hoteli. Rayon Sport yaririho ni nko kuva hano kuri Teredisi dukorera no kugera hariya kuri Simba Supermarket iyingiri hano. Ni hafi cyane ku rwego rukomeye hafi. Byari hafi ku rwego rukomeye. Twari tuzi ko ari kure cyane. Nimwo kuvikana mu byo Hilltop. Nimwo kuvikana mu byo Hilltop kibuga cy'indege. Hari hafi uyiyebye hoteli ubona ari hoteli nyine y'inyenyeri nkenye eshanu. Ni hoteli ubona isanzwe inyuma ariko igeze imbere nibwo ubona ko ari hoteli nziza cyane. Kugerayo rero batwakiranye yombi birumvikana abakinnyi abanyamakuru bari bahari bari baherekeje Rayon Sport. Buri muntu bamuha icyumba cyiwe ubonaga ari hoteli nziza cyokora abakinnyi bakararana ari babiri kubera ko mu mategeko burya abakinnyi baba bagomba kurarana ari babiri kugira ngo umutekano wa buri wese ube wizewe. Hanyuma ikintu nabonye kidasanzwe nabonye hari ahantu cyokora u Rwanda ni rwiza mu abantu. Umuntu utaratembera ashobora kwibwira ngo u Rwanda rurasanzwe ariko ni rwiza. Hanyobwa ikintu bita itabi. Ntabwo itabi rinyobwa mu muhanda. Nta nubwo rinyobwa hahantu h'umuntu ku giti cye.
muri hoteli kuri resepsiyo uwatwakire yabaga ari tumura abasaza batanu abarabo batanu batandatu bicaye kuri tebo yabo babaga bari tumura mbege i hoteli yose nitabi kandi ari je twategezaga ko bishobora kuba wenda ari muri hoteli ya Lyon Sport ariko aho twagiye dutembera hose ni ikintu cyabo banwe ibintu bibiri nta nzoga zibayo nta nubwo akwinjiza inzoga bane gufatanya bakumerera nabi hanyobwa ikintu bita itabi hakanyobwa ikintu bita ikawa nibyo bintu bibiri binyobwa hariya mu barabo ikawa nyinshi itabi ryinshi so abakinyi ba Lyon Sport baricara hari nka saa 5 babategurira ifunguro ifunguro rya hariya ni ryiza urumvikana kobera ko birobera amafi n'ibindi bitandukanye barabagaburira kandi barahagabagubwa neza hanyuma muri ako kanya nibwo twabonaga izindi message ziza zivuye Kigali ngo match ntiri bube ntiri bube nibwo twavuze tutereka noneho bacekinga cyo kuri yo hotel yo kubera ko Lyon Sport bayibooking bari barabwe ngo dukene internet tuzayishyurira babashaka internet bashaka ama sim card noneho kuri ama sim card yabo bagiye bagura iwabo hariya muri Libya bakagerezageza gutanga wifi ku bantu runaka ku bantu batandukanye bayiha ubuyobozi bwa equipe Lyon Sport baricara bacekinze email babona email ije kukanye ivuga ngo kuwa kane hazaba icyo bita technical meeting birumvikana itegura match murasabwa kuza kit manager team manager muzazana umwambaro muzambara na buri kimwe cyose muyane magambo match irahari muyane magambo match izakinwa mugiye bagisoma iyo email bagiye kubona babona haje umuyobozi w'iri equipe ya Benghazi ndetse na team manager nabandi nka batanu bahamagara ubuyobozi bwa equipe Lyon Sport bati turifuza ko twaganira namwe baragenda bicarana ahantu mu nguni yabo hafi na reception bwa bakinyi bajya koga no kurya cyokora twebwe nk'abanyamakuru bari bahari twari twiciye hafi yabo hakurya kugira ngo dukurikirane tumenye nyirize kini bagenza kuko urumva twumvaga ko ikibagenza ari kugira ngo baganire ku bijyanye n'uburyo match izagenda n'ibindi ariko nyuma yo kuganira nyuma yo kuganira ni nabwo ngira ngo mbyibuka nahise mba president wa equipe ya Lyon Sport nabwo bigarukaho baganira ibintu bitatu equipe yababwiye nibyo president wa equipe ya Lyon Sport ahise atubwira yarababwiye ngo iri equipe yarababwiye ngo itegeko ryatanzwe hano muri Libya nuko nta equipe yemereye kuhakinira umupira w'amaguru kubera iki umupira w'amaguru ni ikintu kiganisha ku byishimo gikora ku marangamutima y'abantu muri Libya ntitwishimye icyo gihe hari hamaze gupfa abantu bagera ku 5000 hamaze kuburirwa irengero abantu bagera ku 11,000 bati rero ikintu kiri bukorwe ni ikingiki tujye kubabwira ibintu bitatu bishoboka tuganire namwe nk'abanyamupira twumvikane duhuze duhurize hamwe ikintu cy'ambere kuba igihugu kitemera ko dukinira hano ikintu cy'ambere twifuza guho ko mwadufasha mutwemereye tukinire namwe Kairo mu Misiri twe turisharije kuri buri kimwe cyose transport kurya hotel dukine namwe kuwa gatandatu dukinire hehe ikayiro mu Misiri iyo ni proposal ya mbere proposal ya kabiri niba bidashoboka kubera ko tutari gukine muradutera mpaga ntacyo bitwaye twebwe forfait turayemera aho kugira ngo dukine abantu batishimye dufite ibazo nk'ibi turaterwa mpaga ariko sinzi ko mwamura aba sportif muduteye mpaga ngo kubera ko twanze gukine kubera ibazo dufite proposal ya gatatu dukinire match zose Kigali ubuyobozi bwa Lyon Sport buricara uhita buganira nabo batabwira bati icyo twemeye no gukinira Kigali match zombi ku gikayiro ntibishoboka no kubatera magatura abantu natwe dukozwe mu mubiri byabagwiriye natwe byatugwirira